gutabarana no kumenyana kujya kwacu kujya kwacu kwibana ono kwihagara gabaraho icyo gisubizo dukwiriye kumaze Je kuzatura hano Burundi kubera mwabakirie neza. Umuntu yabuzwa n'iki kubashimira ibyiza mukora? Kutabashimira ibyiza mwakoze ni ukwiyibagiza inshingano zacu nk'abayobozi. Inshingano y'abayobozi ni ukugira ngo abaturage babane bagubwe neza. Iyo rero mubikoze twe twumva yuko inshingano zacu mwazikoze, icyo twabakorera nk'abana banyu ni ukuza tukabashimira. Nicho gituma bavandimwe b'ingungu nzamuye amaboko yanjye kubashimira.